Kera habayeho umugabo ashaka umugore, babyarana umwana w'umukobwa, bamwita Gakaraza. Uwo mukobwa yari mwiza cyane. Amaze kuba inkumi, Abanyiginya baza kumusaba, arababenga. Abega baza kumusaba, nabo arababenga. Bigeze aho se aramubwira ati: "Mwana wanjye, abaza kugusaba ubabenga uzamera ute?" Gakaraga aramusubiza ati: "Uzarebe agasozi keza, uzakanyubakireho, umpe n'abagaragu n'inka, umugabo nzamwishakira." Byaratinze, se yemera kumukorera ibyo ashaka. Areba agasozi kitaruye, amwubakiraho urugo rwe, amuha abagaragu n'inka, ati: "Ngaho ibyo washakaga ndabiguhaye, mwana wanjye, ahasigaye uzimenye." Bukeye haza umugabo muri urwo rugo rwa Gakaraza. Ageze ku irembo, atuma ujya kumuvunyishiriza. Gakaraza abwira abagaragu bati: "Nimurebe umugunga n'umushokabagabo n'ubugira ikindi bugura ingusho n'inkuruba yo ku mbuga n'agatabi k'ibugoyi." Byose babishyira mu ntango. Barangije, umugabo baramubwira ngo naze. Gakaraza ati: "Wa mugabo, uragenzwa n'iki?" Umugabo ati: "Ndagenzwa no kubona umukobwa bambwiye uba aha ngaha, ngagira amaso asa n'ay'isake y'inkoko yarwanye, akagira umukondo umeze n'urwondo rwa mukubantende, akaba umugore nkaba umugabo, nkamukamira inka asanze n'izo nzanye." Gakaraza ati: "Wa mugabo we, aho uzi icyo bakuvuzeho?" Undi ati: "Ni iki se?" Ati: "Bambwiye ko iwanyu haba umukenke, bawusasira inyana zigaca imbyaro mu nda, kereka zisasiwe undi atari uwo." Umugabo ati: "Barabeshya." Aragenda azana umukenke, ati: "Uyu mukenke waca ute imbyaro z'inka?" Gakaraza ati: "Nagira ngo uri umugabo, sinarinzi ko uri umushumba. Genda, abashumba ndababifitiye." Bukeye haza undi mugabo, ati: "Nimumvunyishirize." Gakaraza abwira abagaragu bati: "Mujye kunzanira bya bindi mwanzaniye ubushize." Barabizana. Barangije kubishyira mu ntango, umugabo araza. Gakaraza ati: "Uragenzwa n'iki?" Undi ati: "Ndagenzwa n'umwana w'umukobwa ngo ugire umukondo nk'urwondo rwa mukubantende, akaba umugore nanjye nkaba umugabo, nkamukamira inka nsanze n'izo nzanye." Gakaraza ati: "Wa mugabo we, uzi icyo bakuvuzeho?" Undi ati: "Niki se?" Gakaraza ati: "Iwanyu ngo haba udukurazo, batwubakisha ikiraro cy'inka zigasusurukirwa." Umugabo ati: "Ibyo nabyo." Aragenda azana udukuruzo. Ageze ku karubanda ati: "Twa dukuruzo ndatuzanye." Gakaraza ati: "Nagira ngo uri umugabo, sinarinzi ko uri umushumba. Niba ari abashumba nanjye ndabifitiye." Umugabo aragenda. Bukeye umwami Gahindiro araza yiyoberanyije, nta mugaragu umuherekeje. Ageze ku irembo kwa Gakaraza, arahamagara. Gakaraza ati: "Uwo mugabo aragenzwa n'iki?" Gahindiro ati: "Ndagenzwa n'umukobwa ufite umukondo nk'uw'urwondo rwa mukubantende, agira amaso nk'ay'isake y'inkoko yarwanye, akaba umugore nanjye nkaba umugabo, nkamukamira inka nsanze n'izo nzanye." Gakaraza ati: "Wa mugabo we, uzi icyo bambwiye kibi iwanyu?" Gahindiro ati: "Niki se?" Gakaraza ati: "Bambwiye ko haba amazi bayuhira inka zikazapfa zitabyaye." Gahindiro ati: "Simvoma, n'abagaragu banjye ntibavoma." Gakaraza ati: "Umugore wawe se ntagira abaja?" Gahindiro ati: "Koko uhatse abaja, nanjye nkahaka abagaragu, simugenera imirimo agenera abaja be." Gakaraza ati: "Genda, nagira ngo waje uri umugabo." Gahindiro ati: "Genda, nanjye nagira ngo uri umugore." Gahindiro aragenda. Bukeye yohereza umugaragu we ati: "Uzagende ubyigane n'inka zitaha, maze uzajye kwicarira mu murinzi uri mu gikari." Umugaragu aragenda arahicara. Gakaraza akaba yahishije inzoga, yateretse abagaragu be, nuko akajya ahamagara umwe umwe ati: "Ngwino usome." Haza umugabo aza gusoma kandi Gakaraza atamuhamagaye. Gakaraza ati: "Ariko kino kigabo ni ikigore cy'igihararumbo cy'icyontazi kiza gusoma ntagihamagaye." Umugabo ati: "Ni we wagisazuye cy'igihararumbo, we wabenze u Rwanda rwose." Ati: "Aho uzabenga n'umwami Yuhi Gahindiro wo kwa Mibambwe Sentabyo." Gakaraza ati: "Ni ukumubenga se?" Ati: "Nzamutega inyambo zabyariye rimwe, zinikirijwe rimwe, nahugira kuzireba azaba ari intarabona, nzamubenga. Nzamutega abagore b'amariza bateze ingori neza, bahetse abana, nahugira kubareba nzamubenga. Nzamutega intebe nyinshi, imwe natayikubita umugeri ngo ayite mu kibanga." Indi ngo ayite mu kibumbiro. Nzamubenga, nzamutega intebe ebyiri, naza ntiyicare ku yanjye. Nzamubenga, nzamuhera inzoga mu gicuma kidafite imanzi, nakinyweramo nzamubenga. Umugaragu wa Gahindiro aragenda, agezeyo atekereza shebuja ibyo yabonye n'ibyo yumvise. Bukeye Gahindiro araza, Gakaraza amutega inyambo zabyariye rimwe. Abagaragu be baramubwira ati: "Ngwino urebe izi nka, wa mugabo we." Gahindiro ati: "Nimuzirebe mwe mutarazibona." Arakomeza, bamutega abagore b'amariza n'intebe. Gahindiro abicamo byose, ntiyabirora, ntiyabikangwa. Amaherezo Gakaraza aremera, Gahindiro aramurongora. Gakaraza aba atyo umwamikazi w'u Rwanda. Si jye wahera, hahera umugani. Umukobwa w'umwami wabenze abasore akarongorwa n'umusaza. Kera habayeho umwami, abyara umwana w'umukobwa, akaba mwiza cyane. Umwana baramurera, arakura, aba inkumi. Amaze kuba inkumi, bakaza kumusaba akanga, ngo azasanga umusore udafite inkovu ku mubiri. Bukeye umusaza arahaguruka ajya ibwami. Agezeyo afata igihe aracumbika ibwami. Nuko aza kubwira umukobwa w'umwami ati: "Mwana wanjye, niba ushaka umugisha, enda iyi nkono n'iki kibabi cy'itabi, ugende ucyumutse, utekere itabi, maze unshyirireho igishirira unzanire." Umukobwa aribwira ati: "Sinakwibuza umugisha wizanye." Aragenda, atekera itabi, aramuzanira, aramuhereza. Umusaza amufata ukuboko, umukobwa arasimbuka aramwiyaka. Umusaza aramubwira ati: "Mpereza itabi, bwiza budashira, bibero by'inyange, mubiri wariboye, uwakurongora nawe yaramuka ari mwiza." Umukobwa akaza yegera uruhande rw'umusaza, umusaza yajya kumufata, umukobwa akamwitaza. Umusaza nawe agasubira muri ya magambo ye. Umusaza uko yamubwiraga ngo namuhe itabi, niko yagendaga umugongo yegera inzu yari acumbitsemo ibwami. Umukobwa uko yakamukurikiye ashaka kumuhereza inkono y'itabi, agera mu nzu y'umusaza atazi. Umukobwa ngo agere mu nzu y'umusaza, umusaza aramufata. Umukobwa nawe agikurikiranye kugira umugisha, ajyana inkono y'itabi ku buriri bw'umusaza. Umusaza aramusumira, aramurongora. Mu gitondo umusaza abyuka yavuyemo umusore utagira uko asa, nta nkovu n'imwe afite ku mubiri we. Umusaza akira atyo. Umukobwa nawe aba abonye umusore udafite inkovu uko yabyifuzaga, ati: "Nasiga ibi, nasanga ibihe?" Amaherezo umukobwa agira umugisha atyo, arabyara, aratunga, aratunganirwa. Si jye wahera, hahera umugani.